muri uyu murenge hari rumwe mu rubyiruko rwiganje muri aka gace rwigize ibyigomeke rukaba rutagira icyo rwubaha n'icyo rwubahiriza. Twa twafashe umwanzuro wo kugenda kujya kwigaragambya. Iyo bagiye mu biyobyabwenge barayayura umutwe, ntibumva yuko hari ikindi gihari, bumva ko ibyo bihanganye. Noneho aya mabwiriza bakayarengaho. Tuga ko bazatugirira nabi, ariko ibyo ntabwo tubiha agaciro cyane, kuko usanga babivuga ni babandi b'insoresi zirirwa ku muhanda ku dusantre nta kintu bakora, ari ukunywa gusa n'ibyo biyobyabwenge. Batubwira ati timwirebwa tureho kwa kana akatuza turakubwira ati tuzabagirira nabi cyangwa akadutuka, ariko ibyo ntagaciro tubiha, kuko tuba turi kumwe n'inzego z'umutekano ndetse n'ubuyobozi bw'ibanze. Icyuho kirimo bitewe n'impamvu mbona wenda nk'ababyeyi tugenda tuduhoka mu burere duha abana bacu, bitewe no kwihugiraho muri gahunda z'imirimo zitandukanye, ndetse n'abana b'iki gihe, urubyiruko rw'iki gihe narwo ugasanga uburere buhabwa kubera abenshi imyaka baba bagezemo usanga batagendana na gahunda neza, kubera ko muri kamera y'urubyiruko ahanini usanga biremamo icyo kintu cyo kumva ari nk'ibihangange. Umurenge wa Nzige ni umwe mu mirenge 14 igize akarere ka Rwamagana. Uhana imbibi n'umurenge wa Muyumbu, Nyakariro, Karenge, Mwurire, Gahengeri na Rubona. Ni umurenge ukungahaye cyane mu buhinzi, cyane cyane bw'ibitoki, imboga zitandukanye, imyumbati ndetse n'ibishyimbo. Uyu murenge utuwe n'abaturage 15,869 nk'uko Karango Alphonse uwuyobora abitangaza. Urubyiruko rukaba ruri ku ijanisha rya 30% ry'abahatuye. Muri uyu murenge duheretse kumva urupfu rw'umusore witwa Iradukunda Elsa, warashwe n'umupolisi akahasiga ubuzima nyuma y'uko yarwanyije umupolisi mugenzi we ashaka kumwambura imbunda. Mu makuru yakurikiye urupfu rw'uyu musore yatambutse mu bitangazamakuru bitandukanye, yagaragaje ko muri uyu murenge hari rumwe mu rubyiruko rwiganje muri aka gace rwigize ibyigomeke, rukaba rutagira icyo rwubaha n'icyo rwubahiriza. Ndetse umuheza nguni Cyuma Hassan Diedone n'umuzindaro we witwa ISHEMA TV baha ijambo rumwe muri uru rubyiruko nyuma yo kurubwira ibyo ruvuga, bandagaza ubuyobozi n'amagambo urebye neza usesenguye wasanga agize icyaha. Twa twafashe umwanzuro wo kugenda kujya kwigaragambya, kwa abapolisi bo ubu byarangiye, inaha nta muntu uri kubumvira, ahubwo bari kubabona bakavuga turezanira hamwe ngo turezanyamanswa ngo nyine twebwe natwe bazaturase natwe tuzana ubuhiri tuzana imihoro turabayicanwa natwe bakurikire ngo ndimbate. Difuture TV twifuje kumenya icyaba cyihishe inyuma y'iyi myitwarire igahitse yabamwe mu rubyiruko ari nayo nyirabayazana w'ibi byaha byabagwiririye bagatakaza umwe muri bo azira kurwanya umupolisi uri mu kazi. Twegereye umuyobozi w'umurenge wa Nzige Bwana Karango Alphonse atubwira zimwe muri izi mpamvu. Icya mbere ni uko urwo rubyiruko ibyo tubona impamvu yo guhangana ushaka guhangana n'inzego z'umutekano yewe n'aba youth volunteers n'ubuyobozi, kuko tuba turi kumwe itsinda tuba turimo, icya mbere ni uko baba bafite uburere buke. Nk'urugero mpere kuri ubu witwa Iradukunda Elisa, hari amakimbirane mu ngo. Ayo makimbirane yo mu ngo ntabwo ababyeyi bo bonyine babona umwanya wo kugira ngo barere abana babo neza, nka se ntabwo aba hano batandukanye na nyina, aba amajyepfo yaje ari uko yumvise urwo rupfu rw'umwana we. Ikindi iyo batagira uburere batabona umurongo uhamye ababyeyi bakagombye kubaha, ntabwo babasha kugira icyo bubaha, hanyuma bagahita bashaka indi nzira y'ubusamo yo kujya gufata ibiyobyabwenge, kunywa urumogi, kunywa ibiyobwa by'inkorano bikabayayura umutwe. Ikindi ni uko abo babyeyi batigeze babakangurira kujya mu ishuri, kurya umwana wagiye mu ishuri aba afite n'umurongo mwiza, bagashaka no guhangana n'abandi bana ba youth volunteers, kuko benshi baba barize baba baranarangije bafite n'umurongo, bafite n'ababyeyi beza babahaye umurongo. Iyo ufite uburere
ubaha bakuruta yewe naburuta urabubaha kuko uba warabitojwe ibi byose bikajyana n'indagagaciro na kirazira urubyiruko rugaragaraho iyi myitwarire bwana Karangu Alphonse avuga ko ari urubyiruko rutigeze rubona uburere mbonera gihugu akaba arugereranya n'abantu barenze ihaniro kuko babuze gihana ntibagire nubaho umurongo gusa ngo ubuyobozi ntibarebera gusa kuko hari abafatwa bagahanwa ndetse bamwe muri bo bagahinduka iyo bagiye mu biyobyabwenge barayayura umutwe ntibumva yuko hari ikindi gihari bumva ko ibyo bihanganye noneho amabwiriza bakayarengaho iyo bayarenzeho rero igikurikiye n'ibihano no kubigisha kuko leta ni umubyeyi nubwo ari abantu b'ibihazi ntabwo leta ibareka turabegera tukabaganiriza hanyuma tukabagaruka ku murongo ariko ntibibuzwa ko bahanwa kuko iyo umuntu ahanwe yumva ko icyakoze gifite uburemere ibyo mubona hari igihinduka iyo mufatiye izo ngamba hari abahinduka hari n'abandi badahinduka kuko abatarahindutse akiri muto kuko hari icyo kibazo cy'uko atigeze abona ubwo burere ikindi nacyo ni uko nta kintu yiba gifatika akora akagira n'utwo dutsiko rero kuko abantu baba bari kumwe bagenda banywa urumogi banywa ibihogo by'inkorano bagasinda amasaha yose basanga nabyo bituma imyitwarire yabo itaba myiza ariko duhozaho kuko ntabwo tuvuga ngo twarananiwe uriya kurera n'urugendo ku buryo twizere ko bazanahinduka n'izindi nzego zizadufasha kimwe n'ahandi hose mu gihugu muri uyu murenge wa Nzige naho hari urubyiruko rw'abakorerabushake bazwi nka youth volunteers bafatanya n'inzego z'igihugu mu kugenzura iyubahirizwa ry'amabwiriza yo guhangana n'ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19. Ntawashidikanya ko ari urubyiruko rw'ingirakamaro ku gihugu urebye ubwitange bakorana. Gusa nabo ngo aba bagenzi babo bigize ibyigenge n'imbogamizi ikomeye kuri bo no ku mikorere yabo ya buri munsi. Uyu ni Nibishaka Frank, umuhuzabikorwa wa Youth Volunteers muri uyu murenge. Imbogamizi ya mbere duhura nazo ni abatatwumva. Ni abadutuka, tuvuga ko bazatugirira nabi ariko ibyo ntabwo tubiha agaciro cyane kuko usanga ababivuga ni ba bandi b'insoresore zirirwa ku muhanda ku dusantere nta kintu bakora ari ukunywa gusa n'ibyo biyobyabwenge batuvuga ati mwebwe turebeho kwa kana akatuze turakureba ati tuzabagirira nabi cyangwa akadutuka ariko ibyo ni agaciro tubiha kuko tuba turi kumwe n'inzego z'umutekano ndetse n'ubuyobozi bw'ibanze. Akimana Generosa ni umwe mu babyeyi batuye muri uyu murenge wa Nzige akagari ka Kanzu umudugudu wa Kanzu. Uyu mubyeyi yemeza ko muri aka gace rumwe mu rubyiruko rukomeje kuva ku murongo agatunga urutoki ibiyobyabwenge ndetse no kudashaka gukura amaboko mu mufuka ngo bashake icyo bakora gusa ngo uruhare runini muri byose n'urw'ababyeyi babo bana. Icyuho kirimo bitewe n'impamvu mbona wenda nk'ababyeyi tugenda tuduhoka mu burere duha abana bacu bitewe no kwihugiraho muri gahunda z'imirimo zitandukanye ndetse n'abana b'iki gihe urubyiruko rw'iki gihe narwo ugasanga uburere buhabwa kubera abenshi imyaka baba bagezemo usanga batagendana na gahunda neza kubera ko muri kamera y'urubyiruko ahanini usanga biremamo icyo kintu cyo kumva ari nk'ibihangange ugasanga n'ababyeyi babona umwanya wo kubaha uburere wenda batihugiyeho ugasanga imyaka isa n'ishaka kubayobora. Ese hakwiye gukorwa iki kugira ngo uru rubyiruko rwigize imbata y'ikibi rukurwe muri iyi nzira mbi rwahisemo rugane inzira nziza iruganisha kuzagira ejo heza? Mu mboni z'uyu mubyeyi Generosa abona hakwiye kwiyambazwa ibigo ngororamuco. Njye nk'umubyeyi icyo nabona urubyiruko si ukuvuga ko rutigishwa rutanigishijwe mbona aho bigeze hakiyambazwa nk'izindi ngufu wenda nk'inzego z'umutekano bakaba babajyana nko mu kigo cy'abagorora bakabaha amahugurwa bakagaruka mu murongo. Iki cyifuzo cy'uyu mubyeyi agihurizaho na bwana Karangu Alphonse uyobora uyu murenge wa Nzige
agasaba ko inzego z'umutekano zabibafashamo. Inzego z'umutekano nkorana nazo ntabwo ari imi ari umunsi umwe ari ibiri itatu n'imyaka myinshi dukorana nazo. Icya mbere ni uko nababwira ko bakomera kuri discipline bafite ni nziza kandi bakunda n'abaturage. Ituma mvuga ko inzego z'umutekano zikunda abaturage. Nkanjye nk'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge akaba ndi n'umugaragu w'abo baturage bose, iyo tugiye mu bikorwa by'iterambere ari umuganda baradufasha, ari ukubakira abatishoboye baraza bagakora umuganda. Ntabwo rero ari abafite uwo mukoro gusa wo gucunga umutekano gusa, ariko badufasha no mu iterambere. Ikindi nabasaba, kuko hano urabona hari izo nsoresore zarenze ihaniro, nasaba rwose urwego rw'umutekano kudufasha bakabegeranya bakabashaka tukabashakashaka dufatanyije, bakazabajyana mu kigo ngororamuco kugira ngo uburere batabashije kubona bakibone mu muco mu bigo bishinzwe kugorora abana, kuko hari abanahigira n'imyuga. Benshi baragiye bagaruka bari abana beza kandi bafite n'umwuga mwiza, abagiye iwawa twarababonye. Ugasanga rero n'abana baza noneho banatanga n'ubuhamya kuri bagenzi babo, bababwira ati ibyo twarimo ntabwo ari byo, kandi hariya nta rumogi unywa nta nzoga unywa, ni ugukora. Kandi bakabereka ko gukora ari cyo kintu cy'ingenzi, bakanabakundisha n'igihugu bakumva ko imbaraga z'igihugu ari urubyiruko. Ipfundo ryo guca burundu imyitwarire mibi mu rubyiruko ni ukugira imiryango mizima igirwa n'ababyeyi bazima. Umuyobozi w'umurenge wa Nzige Bwana Karango Alphonse anagenera ubutumwa ababyeyi bo mu murenge ayobora kugira ngo bafatanye guhangana n'iki kibazo gisa n'igishaka kuba bana karande. Inama naha ababyeyi icya mbere ni uko babanza gukemura ibibazo bafite mu ngo zabo bijyanye n'amakimbirane. Icyo kibangamira abana, kuko umubyeyi wundi ni ishusho umwana yireberamo akazakura avuga ngo nzaba nka mama, nzaba nka papa. Ayo makimbirane bakayakemura. Ikindi cya kabiri, umwana avutse bamenye ko hari ibyo akwiye by'ibanze ni ukwiga. Ntabwo umwana wagiye mu ishuri ashobora kuba ikirara nk'uyu nguyu Iradukunda Elisa. Mu rugo baramurera, ariko ku ishuri bagira n'ubundi burere bamuha. Noneho n'abandi agahura n'abandi bana bafite uburere bwiza, agahinduka ashingiye ku bundi burere abana bafite. Ikindi cya gatatu nakongeraho ni uko ababyeyi badakwiye kujya bareresha abana inzoga. Hari urwego bageraho ugasanga hariya bamuhaye inzoga bakavuga ngo aka kayoga ngo kica inzoga. Inzoga ni ikiyobyabwenge. None si n'inzoga nyanzoga, usanga ari inzoga bijya bikorana ku buryo umwana azageraho noneho akayayuka. Noneho bakanamurinda kujya mu matsinda mu dutsiko tw'abana tw'inkorabusa, bakamushakira umurimo. Burya iyo umuntu afite umurimo ntabwo ashobora kujya mu ngeso mbi. Leta y'u Rwanda igira gahunda nyinshi zifasha urubyiruko kwikura mu bukene. Umurenge wa Nzige nawo ntiwatanzwe muri izi gahunda, kandi urubyiruko rwamaze kuzigana zarugiriye akamaro gakomeye. Igisigaye ngo ni uko urubyiruko rufashwa guhindura imyumvire, rukumva ko ntaho imico mibi yagejeje nyirayo, bakagana izo gahunda zikabafasha mu rugendo rugana ku iterambere. Hano mu Murenge wa Nzige dufite gahunda y'uko urubyiruko turubumbira hamwe. Kurubumbira hamwe, icya mbere tubanza kuba hano uburere mboneragihugu, turabigisha uburere batabashije kubona iwabo, bakabona ubuyobozi bwabegereye, bakajya mu matsinda, bakajya mu makoperative. Urwego rw'igihugu, urwego rw'akarere, muri bajeti baba bafite harimo bajeti yo kugira ngo bafashe urubyiruko. Nk'ubu ngubu dufite urubyiruko rwibumbiye hamwe guhinga urusenda. Dufite ikibaya kiri aha ngaha bita Nyirabidibiri, barahari bibumbiye hamwe bahinze urusenda, umushoramari akaza akabagurira. Ikindi ni uko tubashyira hamwe tukababumbira hamwe bakajya mu makoperative, bamwe bakajya kwiga muri za TVET, hanyuma barangije ni igihe gitoya amezi atandatu atanu umunani bakaza bakabaha ibikoresho, Leta ibaha ibikoresho yaturukite, bakajya noneho kwikorera kugira ngo babashe kwibeshaho. Amamashini, ibintu byo kubaza, ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva rero mu Murenge wa Nzige tubiri turabifite, turabegera, ababishoboye hari aho tubwira bakananga kuza kwiga undi bashaka kwiga, bakishakira kujya gutembera, kujya gukora n'ibindi ngo baracuruza, ariko atari byo. Burya amahitamo y'umuntu
hari igihe amuhitana igihe yahisemo nabi. Gusa guhitamo neza niryo pfundo ry'iterambere rirambye kuri buri wese, cyane cyane ku rubyiruko, kuko nirwo Rwanda rw'ejo kandi nirwo ruzaragwa ibyiza u Rwanda rumaze kugeraho. Rubyiruko, mbifurije guhitamo neza, muhitamo kuba abantu bazima, mukazavamo abantu bashoboye kandi bashobotse. Nge ndi Roger Marc Ruti, iyi ni The Future TV, nimukore subscribe.